Akaza kutubyiga. Bimeze bite? Umusifuzi arapuriza, aramubwira ati: "Ntuharenge." Kufure ya Rayon kuri munota wa 11. Amatsiko ni menshi. Iradukunda ari itatu y'umusore wavuye muri Mukura, afite imoso mbi cyane. Hanze, hanze gato, ari itatu wa. Muzamu akaba ababaye, umwana yari amurekuyemo icumu kabisa. Muzamu ndabona yikanda ukuboko, avuga ati: "Uyu mwana yari arekuye ikintu." Ikintangaza kuri eri itatu n'ingano y'umubiri we n'ibintu bisohoka mu ikwisi rye. Burya arekura amashoti aremereye cyane, ariko ubona uri umusore w'amagara matoya. Ibi nabyo ni imwe tuzasobanuza nitugera mu bwami bw'ijuru, twibaza tuti: kuki umuntu yabaga ari muto agatera urushoti ruremereye, undi ari munini yatera ishoti ubona ino bounce? Aba biri ibintu by'ibisore, umuhaye baro akaba yayitera akayigeza hano imbere yacu, ariko ukuntu kayiri itatu kangana kakurasa uruntu ukagira ngo ni bombe. Kabisa. Ni hatari kabisa. Ubwo rero nabyo ni hatari. Kina neza cyane muri iyi minota Rayon Sport, ubona ko bahagaze neza. Axel, turi ku munota Bang, abo ni abarayo mu ruhande rw'iburyo. Cana, cana, cana kabisa. Murera, cana, twagiye, nta kibazo, cana rwose biremewe. Banza wumva amashyi, turacana. Banza wumva abareyo, tega amatwi, umva ijwi ngo bumve icyarimwe, umva ikipe Abanyarwanda bahaye ibyiringiro n'umutima wabo wose. Umva, tega amatwi, Rayon, sikiliza, bahita Murera, ikipe y'Abanyarwanda, isaro ry'i Nyanza. Umva uburyo abafana, umva uburyo batinginga, umva ukuntu bagenda. Tega amatwi, bayita Murera, ikipe y'Abanyarwanda iri ku mutima ubururu n'umweru. Sikiliza Murera, umva Rayon, olala Rayon, umva bareyo, umva sasa icyarimwe, umva, fata, umva Rayon, umva Rayon, umva Rayon, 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 Rayon. Bamwita Maestro Atisokoje, umusore uteye ubwoba cyane. Mu mucanira itoroshi, mu mucanira itoroshi, tuzunguze, duserebure ubushobozi bwe cyane. Itoroshi ya telefone yawe, zunguza cyane, abwira na mugenzi wawe cyane. Stade yose ndayishaka yaka, ndayishaka yose icanye, ndayishaka yose uko yakabaye. Muserebura Atisokojo, very nice. Ndababona mwatangiye gucana, mubwirane, mucane, muzunguze. Tugomba guserebura. Uyu ni umunsi ikipe y'Abanyarwanda itagomba gutaha. Uyu ni umunsi wo guserebura ubuhanga n'ubuhangange bwa Rayon Sport, twishimira Atisokojo. Reba ukuntu bakunda ikipe, reba ukuntu bakunda radiyo yabo, Radiyo Rwanda. Reba bareba ukuntu bareponda neza, bareyo beza. Muzunguze noneho, muzunguze, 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 tubanze dutange show. Thank you so much. Murora 1, ekipe Al Hilal 0. Kabisa kabisa, barizamukirana n'abareyo. Hasi hari umukinnyi wa Hilal waryamye hasi. Reka turebe Atiso ararushyira hehe? Baracyafite amaremo, comeka pasi, yewe biracyakomeye. Dore impanuka, dore impanuka, dore umupira mu attention, barizamukira ariko takaza, cenga, cenga, dore kontra. Birabafata neza cyane Kibiba. Attention, umukinnyi wa Hilal waryamye hasi. Reka turebe Atiso arabishyira hehe? Baracyafite amareyo, comeka pasi, yewe biracyakomeye. Dore impanuka, dore impanuka, ariko umupira mu attention, barizamukira ariko takaza, cenga, cenga, dore kontra. Birabafata neza cyane Kibiba. Attention, umukinnyi wa Hilal waryamye hasi. Reka turebe Atiso arabishyira hehe? Baracyafite amareyo, comeka pasi, yewe biracyakomeye. Dore impanuka, dore impanuka, ariko umupira bawukuraho. Attention, barizamukira ariko takaza, cenga, cenga, dore kontra. Birabafata neza cyane Kibiba. Attention, umukinnyi wa Hilal waryamye hasi. Reka turebe Atiso arabishyira hehe? Turaruma muto cyane ku ruhande rw'iburyo, arayisaba neza cyane kapitani Kaba, shyira umupira, attention, Kigiba, barazamura gato, rw'iburyo, Atiso Kotogira, Atiso Kotogira, Kigiba atigarura bari nyuma, penaliti bitari kuri linya ya mbere, gucisha hafi y'amaguru y'abadefanse cyangwa amaboko y'izamu, yishyira inyuma muri penaliti, niho n'ubundi ndangiza feri. Reka turebe ko bijya guterwa na tatu. Reka turebe kona, arayizamura Atiso, ariko umusifuzi aramubwira ati uretse gakeya, ati uretse gakeya, hari ibyo mbonye. Didier Nshuti. Abwira Didier Nshuti, aramubwira ati barimo baragusunika, ndi kumwe, turi kumwe na Ernest Musoro Sita, ati mwitonde, ndi kureba bagiye kwisubiramo kona, agiye kwiterera y'umunyatogo anaitwa Antonio Atiso Kojoko Sivi. Kona iri imbere gato cyane mu ruhande rw'ibumoso, ariko mu ruhande rw'iburyo rwa Hilal. Umusifuzi abwira Cuplawu ati ndabaruzi, ati nubwo uri muremure cyane, ufite metero na 99, umunyacadi we, ati ariko ntabwo bihagije, naguhana. Reka turebe kona ikipe ya Rayon Sports. Atiso arayizamura, zamuka abadefanseri bakizize gato cyane ku ruhande rw'iburyo, arayisaba neza cyane kapitani Kaba, shyira umupira, attention, Kigiba, barazamura gato mu ruhande rw'iburyo. Atiso Kotogira, Atiso Kotogira, Kigiba atigarura bari nyuma, penaliti bitari kuri linya ya mbere, gucisha hafi y'amaguru y'abadefanseri cyangwa mu maboko y'umuzamu, yishyira inyuma muri penaliti, niho n'ubundi ndangiza feri hano. Reka turebe, fata ko nijya guterwa na tatu. Reka turebe ko narayizamura Atiso, ariko umusifuzi aramubwira ati buretse gakeya, ati buretse gakeya, hari ibyo mbonye. Didier Nshuti. Abwira Didier Nshuti, aramubwira ati bariho baragusunika, ndi kubibona, atari wowe na Ernest Ruzolo Nsita, ati mwitonde, ndi kubareba bagiye kwisubiramo kona, agiye kwiterera y'umunyatogo anaitwa Antonio Atiso Kojoko Sivi. Kona iri imbere gato cyane mu ruhande rw'ibumoso, bikaba mu ruhande rw'iburyo rwa Hilal. Umusifuzi abwira Cuplawu ati ndabaruzi, ati nubwo uri muremure cyane, ufite metero na 99, wa munyacadi we, ati ariko ntabwo bihagije, naguhana. Reka turebe kona ikipe ya Rayon Sports. Atiso arayizamura, kuraho muzamu, arawuruka, habura uwongeza mu badefanseri bakiziza Rayon. Atiso Koco abwira, Atiso Koco abwira Jigwi Bati garura bari inyuma, penaliti bitera kuri linya ya mbere, kucishyira hafi y'amaguru y'abadefanseri cyangwa mu maboko y'umuzamu, yishyira inyuma muri penaliti. Niho n'ubundi ndangiza feri hano. Reka turebe, fata ko nigiye guterwa na tatu. Reka turebe ko narayizamura Tiso, ariko umusifuzi aramubwira ati buretse gakeya, ati buretse gakeya, hari ibyo mbonye. Didier Nshuti. Abwira Didier Nshuti, aramubwira ati bariho baragusunika, ndi kubibona, atari wowe na Ernest Ruzolo Nsita, ati mwitonde, ndi kubareba bagiye kwisubiramo. Kona agiye kwiterera uyu Munyatogo anaitwa Antonio Tiso Kojoko Sivi. Kona iri imbere gato cyane mu ruhande rw'ibumoso, bikaba mu ruhande rw'iburyo rwa Hilal. Umusifuzi abwira Cupulawu ati ndabaruzi, ati nubwo uri muremure cyane, ufite metero na 99 wa Munyacadi we, ati ariko ntabwo bihagije, naguhana. Reka turebe kona ikipe ya Rayon Sport. Atiso arayizamura, kuraho muzamu, arawuruka, habura uwongeza mu badefanseri bakiziza Rayon. Atiso Kojo abwira, Atiso Kojo abwira Kigwi bati garura mbari inyuma, penaliti witera kuri linya ya mbere, kucyishyira hafi y'amaguru y'abadefanseri cyangwa mu maboko y'umuzamu, yishyira inyuma muri penaliti. Niho n'ubundi ndangiza feri hano. Reka turebe, fata ko nigiye guterwa na tatu. Reka turebe ko narayizamura Tiso, ariko umusifuzi aramubwira ati buretse gakeya, ati buretse gakeya, hari ibyo mbonye. Didier Nshuti. Abwira Didier Nshuti, aramubwira ati bariho baragusunika, ndi kubibona, atari wowe na Ernest Ruzolo Nsita, ati mwitonde, ndi kubareba bagiye kwisubiramo. Kona agiye kwiterera uyu Munyatogo anaitwa Antonio Tiso Kojoko Sivi. Kona iri imbere gato cyane mu ruhande rw'ibumoso, bikaba mu ruhande rw'iburyo rwa Hilal. Umusifuzi abwira Cupulawu ati ndabaruzi, ati nubwo uri muremure cyane, ufite metero na 99 wa Munyacadi we, ati ariko ntabwo bihagije, naguhana. Reka turebe kona ikipe ya Rayon Sport. Atiso arayizamura, kuraho muzamu, arawuruka, habura uwongeza mu badefanseri bakiziza. Umupira wo gutereka imbere y'umunyezamu. Atiso Kojo abwira Hatari, hatari, hatari Atiso kabisa. Kojo abwira Isoko ryo wamaze kurunguruka izi Kigwi nshundura. bati garura mbari inyuma, penaliti witera kuri linya ya mbere, kucyishyira hafi y'amaguru y'abadefanseri cyangwa mu maboko y'umuzamu, yishyira inyuma muri penaliti. Niho n'ubundi ndangiza feri hano. Reka turebe, fata ko nigiye guterwa na tatu. Reka turebe ko narayizamura Tiso, ariko umusifuzi aramubwira ati buretse gakeya, ati buretse gakeya, hari ibyo mbonye. Didier Nshuti. Abwira Didier Nshuti, aramubwira ati bariho baragusunika, ndi kubibona, atari wowe na Ernest Ruzolo Nsita, ati mwitonde, ndi kubareba bagiye kwisubiramo. Kona agiye kwiterera uyu Munyatogo anaitwa Antonio Tiso Kojoko Sivi. Kona iri imbere gato cyane mu ruhande rw'ibumoso, bikaba mu ruhande rw'iburyo rwa Hilal. Umusifuzi abwira Cupulawu ati ndabaruzi, ati nubwo uri muremure cyane, ufite metero na 99 wa Munyacadi we, ati ariko ntabwo bihagije, naguhana. Reka turebe kona ikipe ya Rayon Sport. Atiso arayizamura, kuraho muzamu, arawuruka, habura uwongeza mu badefanseri bakiziza Rayon. Atiso Kojo abwira, Atiso Kojo abwira Kigwi bati garura bari inyuma, penaliti witera kuri linya ya mbere, kucyishyira hafi y'amaguru y'abadefanseri cyangwa mu maboko y'umuzamu, yishyira inyuma muri penaliti. Niho n'ubundi ndangiza feri hano. Reka turebe, fata ko nigiye guterwa na tatu. Reka turebe ko narayizamura Tiso, ariko umusifuzi aramubwira ati buretse gakeya, ati buretse gakeya, hari ibyo mbonye. Didier Nshuti. Abwira Didier Nshuti, aramubwira ati bariho baragusunika, ndi kubibona, atari wowe na Ernest Ruzolo Nsita, ati mwitonde, ndi kubareba bagiye kwisubiramo. Kona agiye kwiterera uyu Munyatogo anaitwa Antonio Tiso Kojoko Sivi. Kona iri imbere gato cyane mu ruhande rw'ibumoso, bikaba mu ruhande rw'iburyo rwa Hilal. Umusifuzi abwira Cupulawu ati ndabaruzi, ati nubwo uri muremure cyane, ufite metero na 99 wa Munyacadi we, ati ariko ntabwo bihagije, naguhana. Reka turebe kona ikipe ya Rayon Sport. Atiso arayizamura, kuraho muzamu, arawuruka, habura uwongeza mu badefanseri bakiziza Rayon. Ati Sokojo abwira Jigwi bati: "Garura bari inyuma, penaliti." Witera kuri ligne ya mbere, kucyishyira hafi y'amaguru y'abadefanseri cyangwa mu maboko y'umuzamu, yishyira inyuma muri penaliti, niho n'ubundi ndangiza affaire hano. Reka turebe, fata ko nigiye guterwa na tatu. Reka turebe ko narayizamuro atiso, ariko umusifuzi aramubwira ati: "Buretse gakeya," ati: "Buretse gakeya, hari ibyo mbonye." Didier Nshuti. Abwira Didier Nshuti, aramubwira ati: "Bariho baragusunika, ndi kubibona," atari wowe na Ernest Ruzolo Nsita, ati: "Mwitonde, ndi kubareba." Bagiye kwisubiramo, kona agiye kwiterera umunyatogo anaitwa Antonio Atiso Kojoko Sivi. Kona iri imbere gatoya cyane mu ruhande rw'ibumoso, bikaba mu ruhande rw'iburyo rwa Hilal. Umusifuzi abwira Cupulawu ati: "Ndabaruzi," ati: "Nubwo uri muremure cyane, ufite metero na 99 wa munyacadi we," ati: "ariko ntabwo bihagije, naguhana." Reka turebe kona ikipe ya Rayon Sport. Atiso arayizamura, kuraho muzamu, arawuruka, habura uwongeza mu badefanseri bakiziza Rayon. Ati Sokojo abwira Jigwi bati: "Garura bari inyuma, penaliti." Witera kuri ligne ya mbere, kucyishyira hafi y'amaguru y'abadefanseri cyangwa mu maboko y'umuzamu, yishyira inyuma muri penaliti, niho n'ubundi ndangiza affaire hano. Reka turebe, fata ko nigiye guterwa na tatu. Reka turebe ko narayizamuro atiso, ariko umusifuzi aramubwira ati: "Buretse gakeya," ati: "Buretse gakeya, hari ibyo mbonye." Didier Nshuti. Abwira Didier Nshuti, aramubwira ati: "Bariho baragusunika, ndi kubibona," atari wowe na Ernest Ruzolo Nsita, ati: "Mwitonde, ndi kubareba." Bagiye kwisubiramo, kona agiye kwiterera umunyatogo anaitwa Antonio Atiso Kojoko Sivi. Kona iri imbere gatoya cyane mu ruhande rw'ibumoso, bikaba mu ruhande rw'iburyo rwa Hilal. Umusifuzi abwira Cupulawu ati: "Ndabaruzi," ati: "Nubwo uri muremure cyane, ufite metero na 99 wa munyacadi we," ati: "ariko ntabwo bihagije, naguhana." Reka turebe kona ikipe ya Rayon Sport. Atiso arayizamura, kuraho muzamu, arawuruka, habura uwongeza mu badefanseri bakiziza Rayon. Ati Sokojo abwira Jigwi bati: "Garura bari inyuma, penaliti." Witera kuri ligne ya mbere, kucyishyira hafi y'amaguru y'abadefanseri cyangwa mu maboko y'umuzamu, yishyira inyuma muri penaliti, niho n'ubundi ndangiza affaire hano. Reka turebe, fata ko nigiye guterwa na tatu. Reka turebe ko narayizamuro atiso, ariko umusifuzi aramubwira ati: "Buretse gakeya," ati: "Buretse gakeya, hari ibyo mbonye." Didier Nshuti. Abwira Didier Nshuti, aramubwira ati: "Bariho baragusunika, ndi kubibona," atari wowe na Ernest Ruzolo Nsita, ati: "Mwitonde, ndi kubareba." Bagiye kwisubiramo, kona agiye kwiterera umunyatogo anaitwa Antonio Atiso Kojoko Sivi. Kona iri imbere gatoya cyane mu ruhande rw'ibumoso, bikaba mu ruhande rw'iburyo rwa Hilal. Umusifuzi abwira Cupulawu ati: "Ndabaruzi," ati: "Nubwo uri muremure cyane, ufite metero na 99 wa munyacadi we," ati: "ariko ntabwo bihagije, naguhana." Reka turebe kona ikipe ya Rayon Sport. Atiso arayizamura, kuraho muzamu, arawuruka, habura uwongeza mu badefanseri bakiziza Rayon. Ati Sokojo abwira Jigwi bati: "Garura bari inyuma, penaliti." Witera kuri ligne ya mbere, kucyishyira hafi y'amaguru y'abadefanseri cyangwa mu maboko y'umuzamu, yishyira inyuma muri penaliti, niho n'ubundi ndangiza affaire hano. Reka turebe, fata ko nigiye guterwa na tatu. Reka turebe ko narayizamuro atiso, ariko umusifuzi aramubwira ati: "Buretse gakeya," ati: "Buretse gakeya, hari ibyo mbonye." Didier Nshuti. Abwira Didier Nshuti, aramubwira ati: "Bariho baragusunika, ndi kubibona," atari wowe na Ernest Ruzolo Nsita, ati: "Mwitonde, ndi kubareba." Bagiye kwisubiramo, kona agiye kwiterera umunyatogo anaitwa Antonio Atiso Kojoko Sivi. Kona iri imbere gatoya cyane mu ruhande rw'ibumoso, bikaba mu ruhande rw'iburyo rwa Hilal. Umusifuzi abwira Cupulawu ati: "Ndabaruzi," ati: "Nubwo uri muremure cyane, ufite metero na 99 wa munyacadi we," Atariko ntabwo bihagije, naguhana. Iyo ni Rayon Sport. Reka turebe kona ikipe ya Rayon Sport. Atiso arayizamura, kuraho muzamu, arawuruka, habura uwongeza mu badefanseri bakiziza Rayon. Atiso koca abwira Atera imbere, reka turebe. Atiso koca abwira Jigwi Bati: garura bari inyuma, penaliti bitera kuri linya ya mbere. Abantu 30. Kukishyira hafi y'amaguru y'abadefanseri cyangwa mu maboko y'umuzamu, yishyira inyuma muri penaliti, niho n'ubundi ndangiza feri hano. Reka turebe, fata ko nigiye guterwa na Tatu. Reka turebe ko narayizamura Atiso, ariko umusifuzi aramubwira ati: "Buretse gakeya," ati: "Buretse gakeya, hari ibyo mbonye." Didier Nshuti. Abwira Didier Nshuti, aramubwira ati: "Bariho baragusunika, ndi kubibona," atari wowe na Ernest Ruzolo Nsita, ati: "Mwitonde, ndi kubareba bagiye kwisubiramo." Kona agiye kwiterera y'umunyatogo anayitwa Antonio Atiso Kojoko Sivi. Kona iri imbere gatoya cyane mu ruhande rw'ibumoso, bikaba mu ruhande rw'iburyo rwa Hilal. Umusifuzi abwira Cupulawu ati: "Ndabaruzi," ati: "Nubwo uri muremure cyane, ufite metero na 99 wa munyacadi we," ati: "ariko ntabwo bihagije, naguhana." Reka turebe kona ikipe ya Rayon Sport. Atiso arayizamura, kuraho muzamu, arawuruka, habura uwongeza mu badefanseri bakiziza Rayon. Atiso koca abwira Abantu 500 bonyine. Atiso koca abwira Jigwi Bati: garura bari inyuma, penaliti bitera kuri linya ya mbere. Kukishyira hafi y'amaguru y'abadefanseri cyangwa mu maboko y'umuzamu, yishyira inyuma muri penaliti, niho n'ubundi ndangiza feri hano. Reka turebe, fata ko nigiye guterwa na Tatu. Reka turebe ko narayizamura Atiso, ariko umusifuzi aramubwira ati: "Buretse gakeya," ati: "Buretse gakeya, hari ibyo mbonye." Didier Nshuti. Abwira Didier Nshuti, aramubwira ati: "Bariho baragusunika, ndi kubibona," atari wowe na Ernest Ruzolo Nsita, ati: "Mwitonde, ndi kubareba bagiye kwisubiramo." Kona agiye kwiterera y'umunyatogo anayitwa Antonio Atiso Kojoko Sivi. Kona iri imbere gatoya cyane mu ruhande rw'ibumoso, bikaba mu ruhande rw'iburyo rwa Hilal. Umusifuzi abwira Cupulawu ati: "Ndabaruzi," ati: "Nubwo uri muremure cyane, ufite metero na 99 wa munyacadi we," ati: "ariko ntabwo bihagije, naguhana." Reka turebe kona ikipe ya Rayon Sport. Atiso arayizamura, kuraho muzamu, arawuruka, habura uwongeza mu badefanseri bakiziza Wese akoraho kabisa. Rayon. Atiso koca abwira Atiso koca abwira Jigwi Bati: garura bari inyuma, penaliti bitera kuri linya ya mbere. Kukishyira hafi y'amaguru y'abadefanseri cyangwa mu maboko y'umuzamu, yishyira inyuma muri penaliti, niho n'ubundi ndangiza feri hano. Reka turebe, fata ko nigiye guterwa na Tatu. Reka turebe ko narayizamura Atiso, ariko umusifuzi aramubwira ati: "Buretse gakeya," ati: "Buretse gakeya, hari ibyo mbonye." Didier Nshuti. Abwira Didier Nshuti, aramubwira ati: "Bariho baragusunika, ndi kubibona." Umupira rero akaba ari ugeze ku muzamu w'ikipe ya El Hilal. Hatari kabisa, mugenda mukanda like ndetse na subscribe. Hatari, reka nze turebe. Etanga pasi kuri El Hilal, El Hilal, El Hilal. Reka nze turebe, reka nze turebe. Tanga pasi, ariko aho bakoraho neza cyane. Hatari, Ritatu bamuha baro, baro irarenga, ntiyayigeraho, bamupima icyo bita uburebure. Hatari, hatari kabisa. Wese agenda kandi like ndetse na subscribe, ubundi ibintu byose birushaho kugenda bimera neza cyane. Reka turebe ata iyo ni El Hilal, bawukuraho neza cyane, aragwirirana. Reka turebe El Hilal, reka turebe hata Rayon Sport atanga baro, ubwibone arahita ahita agatawe kabisa, bagenda bapasanya buke buke. Didier Nshuti aramubwira ati: "Barimo baragusunika, ndi kubibona," atari wowe na Ernest Ruzolo Nsita. Hilal. Ziri gukina neza, ziri gukina neza ariko. Urabona se hari wa mugana afite hano hari Ikipe iri imbere y'abafana bayo. Hagati yamupfanye yicaye. Kode yohereje uyu mugabo hano. Niho n'ubundi nageze feri hano. Reka turebe, fata uko bijya guterwa na Tatu. Reka turebe, kona arayizamura Tiso, ariko. Atiso Kojo abwira Jigwi bati garura bari inyuma, penaliti bitera kuri ligne ya mbere, kukishyira hafi y'amaguru y'abadefanseri cyangwa mu maboko y'umuzamu, yishyira inyuma muri penaliti, niho n'ubundi ndangiza feri hano. Reka turebe, fata ko nigiye guterwa na tatu. Reka turebe ko narayizamuro Atiso, ariko umusifuzi aramubwira ati buretse gakeya, ati buretse gakeya, hari ibyo mbonye. Didier Nshuti. Abwira Didier Nshuti, aramubwira ati bariho baragusunika, ndi kubibona, atari wowe na Ernest Ruzolo Nsita, ati mwitonde, ndi kubareba bagiye kwisubiramo. Kona agiye kwiterera uyu Munyatogo anaitwa Antonio Atiso Kojoko Sivi. Kona iri imbere gatoya cyane mu ruhande rw'ibumoso, bikaba mu ruhande rw'iburyo rwa Hilal. Umusifuzi abwira Cuplawu ati ndabaruzi, ati nubwo uri muremure cyane, ufite metero na 99 wa Munyacadi we, ati ariko ntabwo bihagije, naguhana. Reka turebe kona ikipe ya Rayon Sport. Atiso arayizamura.